yemeye mwamaze kuyimenya neza ko rwa rugamba noneho rwatangijwe na FARDC rugiye kuba noneho rwo gufata Goma byanyabyo nyuma yuko 23 bahindukiranye gatangira kubahondagura byanyabyo urugamba yarwimuriye neza mugunga iravugeze mu birometro bice cyane mu shamba ryose rikikije Goma turaje tubabwira uduce nuko twitwa neza neza 23 rumvikana ihondagura byanyabyo abasirikare ba FARDC ndetse ngo n'inkozi z'ibibi za FDLR SADC yo mwabimenye neza ibyayibayeho ni ibikorwa bikomeye cyane byakomeje kumvikana ku butaka bwa demokrasi ya Kongo duhereye mu rwa mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru neza nimo nkuru zikomeza imiripoko za nyazo tumaze kugarukamo neza 5-5 muri operasiyo zikomeye kugeza ubu Goma yakangaranye yose mwitegure neza ku rugamba rwamaze kuhagera byanyabyo sibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande mwamaze kumenya inkuru y'ikigo cya gisirikare cyamaze gutwikirwa neza neza hano i Goma ni ikigo bivugwa neza ko ari cya SADC cy'ingabo zazo bagahungisha intwaro zabo vuba na bwangu aho zagiye mwahamenye ndetse n'uko zagiye kwakora kugeza ubu SADC iri kwirukanwa byanyabyo ku butaka bwa demokarasi ya Kongo mu buryo butunguranye cyane ngo 23 kandi bitayivunye ibi byose iri kubikora ite iri kubigenza ute muri izo operasiyo za gisirikare zikomeye noneho ngo zitajenjetse byanyabyo zose turazizi neza na makuru akomeye cyane yamaze kutugeraho neza muri iki gitondo cyo ku tariki ya mbere z'ukwezi kwa gatandatu 2024 dufite amakuru y'ingenzi cyane ariko nanone ku rundi ruhande ibifaro bya SADC ndetse n'ibya FARDC biri kugera mu mujyi wa Goma biri gucumba umuriro abaturage bose bakongera gutetera mu buryo bukomeye biri kuba biturutse hehe ni bande bari kubirasa ese ninde wamaze kugera muri operasiyo za gisirikare zikomeye zigeze kuri uru rwego zatumye FARDC yongera gutetera mu buryo bukomeye turaza kubabwira kandi inkuru ikomeye cyane FARDC mwamaze kubimenya neza ko yatangiye guhisha ibifaro byo mu nzu z'abaturage ndetse ngo no mu karitsiye rwagati iyo karitsiye no tukaba twayimenye neza ikabiherereye neza mu murwa mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru Goma abaturage bari gutabaza mu buryo bukomeye bavuga ko ibifaro biri kubasanga mu mazu yabo ngibyo bakaba batabyishimiye ngo kandi ngo batabishaka dore ko ngo bibyo bishobora kubateza urugamba rukomeye ndetse ngo bakanaraswa mu buryo bukomeye abafite imiryango ngo zituye mu nkambi ya Mugunga batangiye kubohereza ubutumwa basaba kwava byihuse cyane ngo FARDC ngo nitsindwa na handi ribuze kurasa nyuma yuko bigaragaye neza ngo kitangiye guhungishiriza ibifaro ngo ndetse n'intwaro zayo zikomeye mu rwego rwo kwirinda ko ngo 23 yazirasaho ngo mu buryo bukomeye bwa gisirikare bukomeje kumvikana neza neza mu rugamba ruhambaye cyane ngo FARDC yashotoye ngo 23 itazi neza ngo ibyigomba gukora kugeza kano kanya ngo ikibyimbye kikaba cyamenetse ni inkuru zikomeye ku mutekano politiki na diplomasi neza neza twamaze kugera ku kibuga cy'imirwano mu nkuru zikomeye ikaze mwese nshuti zacu z'akadasohoka twinjirane muri operasiyo za gisirikare zigezweho maze ubundi mwibuke kubana natwe mu kanda suzo buri kuri uto mutuku mukuru no kunzogera tujye tubana 5-5 muri izi nkuru zikomeye tubahaye ikaze ni inkuru zikomeye kandi zibabaje cyane muri rwa rugamba twazindukiyemo tubabwira rwa nyarwo rukomeje guza FARDC na koalisiyo zabo zose barwanya igisirikare cya 23 kugeza ubu gikomeje gukaba byanyabyo mu bikorwa byose bya gisirikare bikomeje kumvikana hano isake neza neza no 2018 nibwo rugamba rwatangiye nuka ntatangirira mu buryo bukomeye 23 iri kubashushubikana ibamanukana neza ibazana mu murwa mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru Goma ubu tuvugana amasasu arumvikana neza hafi na Mugunga urugamba rurumvikana kandi mu bambiro turaza no kugera mu duce dukomeye kugeza ubutwamba karitsiye hari kumvikana amasasu kugeza kano kanya ari kumvikana muri ibikorwa byose bya gisirikare bikomeje guhuza izi koalisiyo zose ziri kurwana mu buryo bukomeye amakuru atunguranye cyane ava ku kibuga cy'imirwano n'uburyo ki mu masaha atarenga 12 yonyine ikigo cya gisirikare cya SADC cyahiye mu buryo butunguranye cyane butigeze busobanuka hagatekerezwa operasiyo za gisirikare ngo zakozwe n'intare za Sarambwe ariko ngo basubiza amaso inyuma bagasanga sibyo kuko ngo iyo operasiyo ngo itapfa gushoboka mu buryo bworoshye cyane kuko iki kigo kiri munsi ya mubambiro gatoya mu buryo butasobanuka neza ngo ku buryo gishobora gutwikwa abasirikare ba SADC bagaragaye bazimya amahema yabo banazimya n'ibikoresho bya gisirikare byiri byabanje gushumikwa bwa mbere ndetse bagira n'umujinya mu buryo bukomeye batangira guhungisha intwaro zabo zikomeye zirimo amasemuji za tata ndetse n'ibindi ububiko bw'intwaro ndetse n'ibindi byose byerekezwa muri Kivu y'Amajyepfo mu modoka zihutaga cyane mu buryo bukomeye ku buryo ari batuye Goma batekereje neza ko ibyo rugamba rwamaze gukora mu buryo bukomeye ngo FARDC ngo yamaze gutuma ngo neza neza SADC ihunga byanyabyo dore ko ngo iki kigo cyabo cyatatswe mu buryo butaramenyekana ntiharamenyekana neza ko ari abasirikare ba 23 baba batangije izo operasiyo za gisirikare zikomeye ngo ziri no kuri urwo rwego kugeza kano kanya rwatunguye isi yose muri rusange n'ibikorwa bya gisirikare kugeza kano kanya bitarasobanuka neza benshi baribaza koko niba operasiyo zikomeye zigeze kuri urwo rwego 23 igezweho zo gushumika ikigo
cya gisirikare nk'icyo ngicyo kirinzwe mu buryo bukomeye, ariko nanone hakibazwa hati n'ubugambanyi ukomeye se bukomeje gukorwa ku kigo cy'imirwano byose bikayoberana. Ariko Sadeke byamaze kumenyekana ko uburi guhunza ibikoresho byo bya gisirikare ibyerekeza neza muri Kivu ya Majyepfo mu nzira ndende cyane kugeza ubu ngo nayo itoroshye, ariko nabyo ngo bikaba bizwi neza ko M23 iri muri Kivu ya Majyepfo ngo bigatanga igisobanuro gikomeye cyane kuko urugamba rushobora gukomereza muri ako gace. Kandi M23 ikomeje gutangatanga aba basirikare za koalisiyo zose za FARDC ngo kugeza ubu ngo ntaho guhungira bafite, kuko ngo M23 imaze kubagira mu bico byose ngo kandi yiteguye kubarwanya bya nyabyo muri izo operasiyo zose za gisirikare zikomeje kugarukwaho haruguru. Si ibyo gusa ariko nanone ubwoba ni bwose kuri aba basirikare ngo nabo bari kwikanga neza ko kugeza ubu ngo bashobora guhondagurwa bya nyabyo ku buryo ngo ibintu byahindura isura mu buryo bukomeye hano mu murwa mukuru wa Kivu ya Majyaruguru. Tukiri Goma kandi turanyarukira neza aho bita Butembo tubabwire kuri operasiyo ikomeye cyane ngo ikomeje gukorwa n'abasirikare ba FARDC ngo nyuma yuko bumvise ngo ibintu byakomeye bakabona Sadeke nayo ikomeje gufumyamo yiruka nka kibuno mpamaguru ngo batangiye guhungisha intwaro zabo zerekeza mu baturage muri za nzu z'imbaho namwe muzi ngo ziraho bita Butembo. Kugeza kano kanya ngo ibifaro biri kwiseseka muri ayo mazu ngo bitinya neza ko FARDC ngo kugeza ubu ngo yaba yatatswe mu buryo bukomeye. Abaturage bari gutabaza bya nyabyo bavuga neza ko ibi bikorwa bya gisirikare ngo byamaze gufata indi ntera bifitiye n'ubwoba bukomeye, kuko ngo bashobora kuraswaho byose ngo bigatanga ikimenyetso cyeruye nkuko FARDC ngo bashobora kuba yabonye amakuru y'ingenzi ko M23 yamaze kwinjira neza mu mujyi bya nyabyo nyuma yuko ngo ibifaro za burende zikomeje kugaragara muri aya masikaritsiye kugeza ubu y'imbaho byose ngo bigatera ubundi bwoba bukomeye abaturage. Imitima yamaze guhagarara bya nyabyo nyuma yuko bakomeje kumva ibiturika kugeza ubu bikomeza ngo byisekura neza ngo ku mazu yabo ndetse n'ahandi henshi kugeza ubu byose byabayobeye ngo bari bazi icyo barakora bikabacanga bakibaza icyo bakora byose bikabayobera kugeza ubu ngo bazi neza ko M23 isaha kusa ishobora kubarasaho byose bikomeje kumvikana mu nkuru zikomeye. Si ibyo gusa FARDC kandi irakomeza nanone kwikanga ko ngo intwaro zayo nazo zishobora kugabwaho ibitero simusiga ngo zigasenwa, nazo ngo inyinshi zamaze guhungishwa bya nyabyo zivanwa ngahantu zari zizwi ngo zihindagurwa mu buryo bukomeye, kuko ngo batari kwizera neza ko izo operasiyo zose ziri gukorwa na M23 mu gihe ngo bamaze kumenya amakuru yitwikwa ry'ikigo cya gisirikare cya Sadeke kugeza ubu ngo bitaramenyekana neza ngo waba wagitwitse ngo ndetse nawe cyaba cyatwikiwe. Byose bikomeje kumvikana nka hari inkuru mbi kandi zikomeye ku bikorwa byose bya gisirikare, byose bikubiye mu nkuru zikomeye. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande biravugwa neza ko ibifaro bya FARDC biri kugira Goma neza ngo biri gucumba umuriro, ariko nanone bikavugwa neza ko biri kuva mu bice kugeza ubu biri kurwanirwamo na M23 guturuka Isake muri gurupama kugeza ubu zizwiho kuba zirimo imirwano ihambaye cyane ngo yateranyije M23 guhera byibura ku tariki ya 29 mu banga rikomeye, ariko bikaza kwerwa ku tariki ya 30 n'imwe. Tukumva none inkuru zitwikwa ry'ibifaro karundura by'igisirikare cya Sadeke cyari cyafatanyije na FARDC kugaba ibitero simusiga kuri aba barwanyi ba M23 intare za Sarambwe. Ubu tuvugana ngo umujyi wose wongeye gukangarana mu buryo bukomeye ukomeje kubona ibyo bikorwa byose bikomeje kumvikana kugeza kano kanya. Birumvikana neza n'abasirikare b'abazarindo FDL ndetse n'abandi basirikare nka koalisiyo zifasha neza igisirikare cya M23 gikomeje gukora iyo bwabaga bwose ngo gikore operasiyo za gisirikare ariko zamaze kuba induru ndetse n'imiborogo mu buryo bukomeye ku buryo ibikorwa bya gisirikare ngari ugupfa no gukira bya nyabyo M23 ngo ibamereye nabi nta mikino zirimo. Ubu tuvugana rero biravugwa neza ko General Baudouin uwo bita 01 Alpha uhimbwa akazina k'akabyiniriro neza ku kibuga cy'imirwano yamaze kwataka Goma bya nyabyo akaba yamaze kugira mu nkengero zabo ngubu ngaraho bita Gasenge si naho bita Nyakagina muri rwa rugamba rukomeje kumvikana neza ko ari rw'ibiturika bya nyabyo bikomeje kumvikana nk'imirupuko ngo yo kurwana bya nyabyo ku ruhande rwa FARDC ndetse na M23. Bivugwa neza ko abaturage bamaze kwikingiranya mu mazu yabo nta n'umwe ngo uri kumenya ngo uri guca n'iryera ibikorwa byose bikomeje kumvikana mu gihe ngo bakomeje kwikanga ko ngo n'ibi biturika ngo nabo byabagwaho ngo bagatangira gupfa umwe ku wundi n'umunota ku wundi muri ibikorwa byose na operasiyo zikomeye M23. Bivugwa neza ko ishobora kuyatangije ku murwa mukuru wa Kivu ya Majyaruguru Goma mu buryo bw'ibanga rikomeye benshi bataranasobanukirwa kugeza kuri aka kanya. Amakuru ava neza ku kibuga cy'imirwano kuva mu gitondo cyo kuri tariki ya mbere z'ukwezi kwa gatandatu yemeza neza ko M23 yabyutse yirwanaho ngo mu burakari bukomeye bwa FARDC ngo yageragezaga kwihorera ku bitero karundura byumvikanye ku munsi w'ejo tariki ya 31 byatumye ngo abasirikare benshi bapfa ariko ngo abiganje mu mutwe witwa Hibu twababwiyeho haruguru bapfuye bagashira bya nyabyo nyuma yo kwataka mu rugamba rw'isuku rw'ubwiyahuzi. M23 igakora icyo bita defense ya nyayo na defense attack ikomeye cyane bigatuma neza abasirikare bapfira gushira ngo dore ko nabo ngo ibyo guhunga bitari birimo nyuma yuko ngo bivuzwe neza ko batatse bafite ibyo bita
ngo ni ensipuri ikomeye cyane, bafite gahunda yo kurimbura E23 ngo nta by'imikino birimo, ngariko nabyo bikanga bikabananira ngo bakumva neza iby'ibikorwa bya gisirikare kugeza kano kanya byahindutse nk'aho ari induru yeruye y'ibikorwa bya gisirikare byose bikomeje kumvikana ku kibuga cy'imirwano ku butaka bwa demokarasi ya Kongo. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande kuva ejo kugeza kano kanya urugamba rw'umuriro rwa nyarwo rukomeje kumvikana neza mu birometro 28 byonyine kugira ngo kandagire ku butaka bwa Goma. Nyuma yuko SADC itsinzwe ndetse ikanihanangirizwa bikomeye n'umutwa E23, hibo n'abakomando karundura karaha butaka b'igisirikare cya FARDC kugeza ubu ngo bari kurwana n'umutwa E23. Ariko igitangaje cyane bati ese koko hibitera umwaku nyuma yuko irashwe ku bwinshi, harumvikana ngo abasirikare benshi barashwe bya nyabyo ngo bagapfira gushira, ni hafi batayo yose turaje tugwa imibare yizewe kandi ikomeye cyane yamaze kuva ku rugamba isake. Ni urugamba rugikomeje ariko rucyumvikanamo amasasu matoya cyane, nyuma yuko ngo ibimodoka bya gisirikare byarasaga byose byari byamaze gusubirayo bitinya abarwanyi ba E23 ngo nabo babirase kubimara. Harumvikana kandi urundi rugamba rubivugwa neza ko E23 irimo mu bice bitandukanye kugeza ubu bya teritwari ya Masisi, nabyo turi buze kugarukaho ariko saho gusa turi bwinjire neza ku mukoroneri kugeza ubu bivugwa neza ko Felix Antoine Gisekedi ngo yamuhisemo amaze igihe kinini mu bucuruzi akamwohereza muri operasiyo za gisirikare ngo zo kongera kwigaruriza Rwindi, kugeza ubu kano kanya ngo general uwo bita Kabundi kugeza nonaha abizwi neza ngo niba ashobora kuba yaratawe muri yombi n'abasirikare ba E23 ngo nyuma yuko bamuhigishije uruhindu neza neza ariko ngo ibyo kumufata byo ngo ntibirasobanuka kugeza ubu kano kanya, cyangwa se ngo byigambwe no ku ruhando rwa rwo rwose kugeza ubu ruri mu mirwano ihambaye cyane aho bita Rwindi. Byose turaje tubigaruke tubisesengure neza gatanu kuri gatanu muri izi nkuru zikomeye. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande muri Kivu y'Amajyepfo, nyuma yuko E23 irashe abasirikare benshi Minova igakomerezaho bita Numbi, Rumbishi kafata aho nta handi nta handi akize ku binombe by'amabuye kugeza ubu yazahabu byamaze nabyo kuvugisha igisirikare cya FARDC gikomeje gukubita gatoki ku kandi kiti uko byagenda kose tuzihorera tubarase bya nyabyo. Ariko se bimeze bite ku bubiko bw'intwaro twamaze kumenya neza ko E23 yigaruriye mu gace kitwa Numbi ngo bwari bukenewe cyane ngo burimo n'intwaro zikomeye buretse ngo n'ibisasu bya muzinga byari targeted cyane ngo kuri aba barwanyi bari bamaze iminsi barwana inkundura mu rugamba rw'isuku rw'ubwiyahuzi. Katurugusobanure neza gatanu kuri gatanu twamaze kubimenya neza, ariko haribazwa ikibazo gikomeye benshi bakomeje kuburira igisubizo gihambaye cyane mu mugi gisirikare cya FARDC n'ubutegetsi bwose bw'igihugu cya Rwanda Demokarasi ya Kongo ngo bumaze iminsi bwigamba ngo buti ese koko E23 ngo guhabwa ubufasha ngo byaba ari byo ngo cyangwa si byo, ibi byose ngo hari igisubizo cyero cy'icyo kibazo gikomeye kugeza ngo gikomeje kwibazwa na benshi, ariko noneho ngo kirimo n'ikindi gisubizo kitazongera kwibazwa ngo n'iki gihugu mu gihe u Rwanda rwakomeje gushirwa kuri nimero ya mbere ngo mihugu bihereze ubufasha buhambaye ngo kandi bukomeye abasirikare b'intare za Salamwe bakomeje gushwiragiza byoroye abasirikare ba FARDC ku butaka bw'iki gihugu. Byose ni inkuru zikomeye twamaze kugutegura neza gatanu kuri gatanu. Ikaze mwese nshuti zacu z'akadasohoka, twongere duhure hano ku muyoboro mugari amakuru agezweho maze dukomeze turebere hamwe byose bikomeje kuvugwa, maze mwibuke kubana natwe mukandasohoye bunukuru w'utomutu ku mukuru no kunzugera tujye tubana gatanu kuri gatanu muri izi nkuru zikomeye. Tuguhaye ikaze. Usibye eta majuri y'igisirikare cy'u Rwanda Demokarasi ya Kongo ikomeje gutungurwa bikomeye n'uburyo kintare za Salamwe ngari n'inyangwanyi za nyazo zikomeje kwihagararaho ku rwego rwa nyuma ngo nyuma yuko FARDC yohereje ikipe karundurizwe cyane ku butaka bw'igihugu cy'u Rwanda Demokarasi ya Kongo y'abasore b'intarumi Kongo bahawe umwitozo karundura, ndetse ngo yeye ngo bakanitoreza no mu bihugu bitandukanye bagahabwa intwaro zigezweho zirimo za snipers ngo ku buryo batagomba guhusha igipimo cyari cyo cyose baba bashizeho ngo umutwe wabo w'imbonda ntabandi ngo nabakomando bitwa Hibo. Kugeza ubu barasiwe neza neza isake mu musozi wa Ndumba aho bitagashinga mutwe n'ahandi henshi kugeza ubu hakomeje kumvikana imirwano guhera byibura mu masaha 38 ashize kugeza kano kanya niyo makuru dufite kugeza n'ubu, kandi akomeje kumvikana biremezwa neza ko aba barwanyi bakomeje kuraswa umwe ku wundi kugeza ubwo ngo ikipe yose ngo yategerejwe ngiragaruka ngo ariko byanze n'abasirikare bivugwa neza ko berwa muri 60 bari boherejwe muri ibyo bice byose ngo bafite gahunda ikomeye cyane yo guhana nura E23 mu bice byose igenzura muri iyo misozi iri strategique y'urugamba, kandi yitegeye neza umujyi wa Goma kugeza ubu yakomeje gutera ubwoba FARDC ngiremeza neza ko abarwanyi ngo bashobora kuba ngari ikibazo gikomeye cyangwa bakaba batera umwaku nyuma yuko ngo benshi barasiwe neza neza aho bita Masisi cyane cyane mu bice bitandukanye birimo ibyo E23 igenzura nka Rubaya, ndetse bikavugwa neza ko hari n'abandi barasiwe ngo aho bita Viricumbi kugeza ubu nabo bataramenyekana umubare, bityo ngo yeta majoro yongeye kubakuriraho ubusesenguzi bamwe
ati bashobora kuba batera umwaka mu buryo bukomeye kuko ngo nta numwe gitaha muri bitero byose ngo bagamije kugaba kuri E23 benshi bati nitabi ryinshi banywa n'inzoga za koba n'ababa bagendanye mu mifuko yabo y'amakote ngo kuko ngo batajya bazisiga ngo kandi batomura urumogi rwinshi ngo bityo rero kwiyahura mu mirwano ngo bizeye neza guko bakaze ngo nabyo bishobora kuba bari mu bituma basubaraswa ku bwinshi kugeza ubu igisirikare cy'intare za Sarambwe kiratangaza ko abasirikare bakomeje kurasirwa muri bikorwa byose bya gisirikare bikomeza kumvikana ku butaka bwa demokarasi ya Kongo ari benshi cyane ngo ariko nta usangira n'udakoramo ngo nabo bamaze kurasa abasirikare barenga 10 ba E23 byibura mu masaha 13 gusa ashize twari twamaze kumenya ko ari abasirikare 6 bari bakomerekejwe mu buryo bukomeye bakomerekejwe n'abo basirikare biswe hibungo nabo barwanye bameze nk'abiyahuze mu buryo bukomeye muri urugamba rwa Sake kugeza urugamba rwa Sake ruracyakomeje ariko E23 kwirwanaho kwayo ngo kwashizwe ku rwego rwo hejuru aho benshi batatinye kuvuga neza ko ngo ari ubwiyahuzi bwa nyabwo ngirimo kimumanuka neza neza yerekeza bambiro mu bitero bikomeye ngo ikomeje nayo kugaba igenda ikora icyo bita advance parter kugira ngo igere imbere cyane muri ibyo bitero ngo ntikomeze kubigabwaho bya nyabyo ndetse ngo n'abasirikare ngo ibirukansi basubize inyuma ibavane muri neho zabo ngo ndetse be kwizenguruka kuko ngo nabyo byaba ari by'akaga bigakomeye muri urugamba karundura kandi karahabutaka rushobora kugira ingaruka zikomeye kuri aba basirikare si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande bikavugwa neza ko intare za Sarambwe zikomeje gukora ibishoboka byose ngo zikarwana inkundura n'ubundi kugira ngo zigize inyuma abasirikare ba FARDC ndetse ngo nabazarindo buzuye neza aho bita Minov muri Kivu ya Majyepfo twamaze kwinjira bya nyabyo ni mu rugamba rukomeye kandi karundura rwatangijwe ku munsi w'ejo ku tariki ya 31 kugeza kuri tariki ya 2 n'urugamba rucyumvikana neza karahabutaka ngo rwatumye E23 ngo ikore operasiyo zikomeye cyane zahitanye abarundi benshi kugeza umubare wa nyawo ngo nturamenyekana cyane nyuma y'ibibombe bitunguranye cyane ngo ndetse ngo ni mitunguro y'ibisasu byinshi cyane bamishije muri ibyo birindo bivugwa neza ko abarundi bataye nyuma y'uko ngo bagize ubwoba bukomeye ko E23 zaba habatsinda bakabamara burundu byo bagaragaye ngo birukanka muri iyo mihanda bigaragambya bavuga neza ko ibyo bikorwa bya gisirikare ngo nta bufasha ndetse n'ubutabazi babonye mu gihe E23 yabatatse mu buryo butunguranye cyane E23 ngo yirinze kujya kwataka ibirindiro ngo inabigumemo nyuma y'uko FARDC ngo nayo ngo ari gupanga ibitero by'indege za karundura zayo ziswe Apache zinamenyereke cyane ku kibuga cy'imirwano ngo kujya kufumisha ibisasu mu bice bitandukanye zikanahitana n'abaturage bityo E23 ngo ari zi neza iby'ibikorwa bya gisirikare bishobora kubera aha hantu yirinze kuhinjira neza ngo ujye kwafata mu buryo bwa nyabwo ngo cyangwa se bwihutiweho ahubwo yakoze operasiyo zayo zo kwazenguruka mu buryo bwa nyabwo buzwi cyane nka strategique y'urugamba yo gukomeza kurasa abarimo ndetse ngo bakanabakuraho n'izo ntwaro nyinshi zikenewe cyane mu bice bitandukanye kuko E23 iri mu mirwano ihambaye cyane muri Kivu y'Amajyaruguru si ibyo gusa ariko nanone yahise ikomereza aho bita Numbi ni agace kugeza ubu bivugwa neza ku rugamba rwatangijwe ejo ku munsi wa 5 w'icyumweru ikavugwa neza ko ari urugamba rwatangijwe hagati ya 3 za mu gitondo na 4 n'urugamba karundura kugeza ubu rwa rufite imbaraga zo ku rwego rwo hejuru E23 ngo yakoze imeze nk'aho iri kuyahura bya nyabyo ikinjiramo neza neza ngo habi ku bubiko bw'intwaro bwa FARDC gatangira kubarasaho mu buryo bwihuse cyane ngo nibwo abasirikare batangiye gukwira imishwaro ngo ariko n'urugamba rw'ubwiyahuzi kuko ngo bashoboraga no kuwategerwa bya nyabyo ariko misiyo aba basirikare bafite niyo kugenda bagafata ubwo bubiko bakabuvidura bya nyabyo kuko ibyo bisasu bya muzinga bihuzuye ngo muri Kivu y'Amajyepfo byahungishijwe na FARDC bizwi neza ko ngo ariho byari bipanze byari bikenewe neza intare za Sarambwe ngo bigongere bigarurwe neza ho ku rugamba neza neza kuri Kivu y'Amajyaruguru kugira ngo bikomeze bikoreshwe muri operasiyo za gisirikare E23 neza neza ngo bamaze kwafata nyuma y'uko FARDC ngo itsinzwe mu buryo bwa nyabwo ikiruka kibuno mpamaguru ndetse ngo n'abasirikare bayo bashaje ngo bari muri utwo duce ngo niyo bamaze kwerekezwa abandi ngo bari bafitwe n'igisirikare cya FARDC kiri inzu umujyi wa Goma kugeza ubwo kano kanya nibo bashoboye kurinda ako gace ubufasha ngo bwatanzwe bwakerewe cyane ku buryo bahageze ngo basanze E23 yamaze gufumya makayo karenge igakora operasiyo zayo za gisirikare zihakura byihuse ikava muri izo operasiyo zose ngo za gisirikare zari ziri kumvikana muri utwo duce nk'uko twakomeje kubibona neza ndetse tugakomeza kubitangarizwa amakuru yihutirwa cyane akomeza kutugeraho nanone aremeza neza ko Faki Beto yongeye gukora ikosa rikomeye rigiye gutuma E23 ngo irimbura burundu abasirikare ba FARDC nyuma y'uko ngo atanze ikiraka ku mukoloneli kugeza ubu wari waravuye mu byo kurwana akajya mu by'ubucuruzi kugeza ubu muri Kivu y'Amajyaruguru ngo akaba yahawe neza neza ngo inshingano zikomeye azihiriwe neza mu kibiraho E23 ikambitse mu buryo bukomeye n'ahandi ni mu ishyamba rya Virunga ni ishyamba karundura kugeza ngo ryamaze guhindurwa ibirindiro bya FARDC mu buryo bwa nyabwo nyuma y'ibitwaro byinshi byahashizwe ngo yabahakira akagihambaye cyane ngo cyo kujya kurasirwa indi mpaka ngo
M23 ngo ihikuye byanya byo ngo ntizongere kwagenzura nabyo bikomeje gukemangwa mu gihe kabundiwe ngo bitazwe irengero rye guhamagazwa ikinca sincuro 3 M23 ikamuhigisha uruhindu bigatangazwa neza ko ngiri kumuhiga byanya byo amakuru akarangiraho nitumenye niba yaracakiwe cyangwa se ngo yarasubiye neza mu birindiro ngo bya FARDC nabyo biracyarurujijwe rukomeye mu makuru dukomeje gukurikirana neza turi buze kuzamenya neza ngiri irengero rye byanya byo mu gihe urugamba rugikomeje ese koko gufasha M23 ni ikibazo ku Rwanda cyangwa se ibindi bihugu byose bibitekereza ni mu ngingo z'ubusesenguzi bwimbitse turi buze kugarukaho neza makuru yacu atahamaze tubabwire impamvu n'impamvu iyi ngingo yongeye kuzamurwa ikaba intera ikomeye cyane igomba kumvikana cyane 5 kuri 5 sibyo gusa ariko nanone kurundi ruhande